Aha ugomba kubaza ibikoresho ukoresha. Muri ibi ngibi byose urarebamo ibikoresho ukoresha, ibyo byose bikandeho, ndetse nubona hari n'ibyo ukoresha bitarimo no urakanda handitse others, bisobanuye ko hari n'ibyo ukoresha bitari muri ibi ngibi baguhaye guhitemo. Numara kubona ko umaze guhitamo ibyo ukoresha hano, urakomeza urabanza urebe niba ibintu byose ukoresha muno birimo. Numara kubona ko byose wabikozeho uhita ukanda aho ndetse next. Nusoza wahita bakubwira ngo thank you for signing up. Bisobanuye ngo urakoze kwiyandikisha. Nubwo channel yawe igiye kugirebwa cyane, iri niryo bangana abantu bakoresheje cyane ku macano yanjye, bigatuma zamuka vuba. Nawe nagushishikariza kurikoresha. Hello guys, my brothers. Uyu munsi tugiye kubereka uko bongera views ndetse na subscribe, ubundi ukaba wakuzuza ibisabwa igihe gito, cyangwa se waba ufite abasubscribe cyangwa wujuje ibisabwa. Ibi bizagufasha bizagufasha kuba channel yawe yazamuka cyane mu gihe gito. Nagubwira iki rero kuri channel y'Ibiduho, izitangiye kugeza ku musozo, ndetse izi step ngiye kukwereka bizatuma channel yawe irebwe cyane igere kure kujya n'umuntu wisashinze haba kuri YouTube azajya yibonaho vuba, najya kwisacinga kuri Chrome ayiboneho, kuri Google ayiboneho, ndetse ahantu benshi cyane muri social media nyinshi zitandukanye azajya searchinga ahita abonamo YouTube channel yawe. Ibyo bitume YouTube channel yawe izamuka vuba ndetse irebwe cyane, igera ahantu henshi, ube wabasha kubona views nyinshi ndetse na subscribe nazo zigereho ziyongere. Uko nabigenze rero, uraza ukande ahangaha kuri aka kantu, kandi hano handitse you, hariho ifoto yawe, channel yawe you. Numara kuhakanda na handi urahita ukora hano handitse numara kuhakanda urahita ugera uhita ukanda hano settings. Okay, numara gukanda kuri settings urahita uza urebe handitse try experimental new feature. Numara kugera ahangaha urahita uzamura scrolling, uzamure ubone hano handitse ngo sign up. Ubu buryo bwo kuba ugiye kwandikisha YouTube channel yawe ngo zizajye zirebwa cyane ahantu henshi, bituma YouTube channel yawe promotinga ikazamuka cyane mu gihe gito, ukaba ugishije ibisabwa, cyangwa se nawe ufite ibisabwa ukaba wagira channel irebwa cyane. Kandi hano ndetse sign up, ahita bakujyana kuri website, ahita bakujyana kuri Chrome, noneho uhite uza ukande nanone hano handitse sign up. Ikindi kandi usibye kuba bituma YouTube channel yawe igaragara ahantu henshi ndetse video zigasakana ahantu henshi cyane, ibyo bituma nanone YouTube channel yawe mu gihe ukoze amakosa baguha icyo bita copyright score. Ari ibibazo bakubaza, wamara kubisubiza ya makosa bagushiriyeho, ibihano baguhaye bya strike cyangwa copyright strike, bigatuma biva. Nugera barakubaza bati n'ubutaka ibi bishobora guhinduka, bashobora kukubaza ibibazo bitandukanye n'ibyanjye, ariko wenda nubikora vuba bahita baguha, ushobora kuguha ibibazo bisa n'ibyanjye. Ushobora kureba hano bakubwira ngo thank you for interested in participating in Google is user experience studies. Let's get started. Hano ushobora guhitamo ururimi rwawe, ushobora kwakanda ugahitamo ururimi rwawe. Ururimi rwawe niba ari Ikinyarwanda ukaba ukibuze, hitamo ururimi mpuzamahanga, uhitamo Icyongereza. Noneho numara guhitamo Icyongereza, umanuke hano hasi urashiramo amazina yawe. Ushobora gushiramo izina ryawe ribanza, aha kabiri ugashyiramo izina rya kabiri, ukamanuke hasi ushiremo email yawe. Hano ahita ushiramo email yawe. Ikiza email ushiramo, ukumva ushiramo email ya channel yawe, nibyo byiza. Ushiramo email ya channel yawe, hasi ushiramo numero yawe ya telefone.
ufunguje email ya channel yawe, noneho hano urashiraho igihe wavukiye, hano shiraho igihe wavukiye, ukwezi wavukiyemo, kandi ugushiremo kuri kwiranga muntu. Ahangaha ushiremo itariki wavukiyeho, day, hano ushiremo umwaka wavukiyemo. Mwibutsa ko ugomba gushiramo iby'ukuri, si byiza ko wabesha ko ushobora kuza kugeraho ingaruka mu gihe kiri imbere. Hano bakakubwira ati where do you live, kukubaza bati ubu ngubu noneho uri hehe, ubu noneho uri he, ugahita ukanda ahangaha ugahitamo igihugu. Hano bakubaje bati ubu uri hehe, uhita uhakanda ugahitamo igihugu urimo. Iki gihugu uhisemo nicyo video zawe zikunda kugaragaramo cyane. Urumva ko ugomba kwitonda neza ugahitamo igihugu video zaje zigaragaramo cyane. Njyewe kamitemo Uganda, aho ushobora no guhitamo Amerika cyangwa ugahitamo ikindi gihugu kikubereye cyiza. Harimo ibihugu byinshi. Noneho uhita ukanda hano next. Nugera hano bakubwira bati in what city do you live, umujyi utuyemo ubu ngubu, umujyi urimo ubu ngubu ni uwuhe. Ushaka gushiramo wenda Kigali, cyangwa se nkashiramo Uganda, ariko ngiye kane kubesha kanshiramo Kigali. Hano wati postcode, ushaka gushiramo umujyi utariho cyangwa ushiramo ibitari byo ugasanga postcode biragucanze. Postcode rero mu Rwanda urashiramo, nta postcode dufite, rero bitewe nuko nta postcode dufite twifashishaga gushiramo 05. Noneho hano bakabaza ati uri umugore uri umugabo, igitsina gore igitsina gabo, hitemo. Noneho nugera ahangaha wongeye uhita ukanda next, uzamure hano gusoma amategeko n'amabwiriza. Ahangaha numara kuyasoma ubize ubyemere, ukanda ubyemere uhita ukanda next. Okay, noneho tugeze naho tuvuga ngo thank you for signing up, please continue answering questions so we can better connect you with the relative research opportunity. No kuvuga ngo urakoze uri kwiyandikisha, komeza usubize ibyo bibazo, turaza kubiconnecta cyangwa kuhuza neza na porogaramu zose ukoresha cyangwa na sosiyete, byose tubihuze ku buryo uzajya ugaragara cyane. Noneho hano bahita bakubaza bati what is your current work status, ukora iki. Noneho ushobora guhitamo icyari cyukora, ushobora guhitamo wenda ushobora guhitamo giye kamitemo kano, ushobora guhitamo icyo ukora ukagishiramo, urikora cyangwa se ntiwikorera, cyangwa ukorera mu rugo cyangwa ukorera he. Hano ugahitamo which the following apply to you. Ushobora guhitamo icyo ushaka, bakanda next. Do you use any assistive technology, ubaza niba ukoresha technology. Hano baratubwira ngo waba ukoresha technology, assistive technology is anything person tusubize vuba vuba. Hano tuvuga ngo barakubaza bati ese waba ukoresha technology igufasha mu buzima bwawe bw'umubiri wawe, wenda nk'ubumuga. Ushobora kuba hano bakakubwira bati wenda urugero nk'uri nk'ikimuga ukoresha nk'intebe ugenderamo, cyangwa se iri nk'impumyi hari inkoni ukoresha uyoboza, ese waba uyikoresha. Hano rero bagahita baguha utuntu two gutubiza bijyanye n'uko wowe ubibona.
ubwo rero niba uri ikimuga cyangwa hari ibintu ukoresha bigufasha mu buzima bwawe bwa buri munsi, ushobora kuba urwaye asima ukoresha ya pombo kugira ngo ubeho uyifite, ushobora kuba uri ikimuga ukoresha ya hanuza za ntebe bagendaho, icyo ari cyo cyose waba ukoresha ushobora guhitamo hano ngo yes I personally use them, ushobora kuba ndabikoresha ibyo byose, waba ubikoresha ugahitamo wa mbere, aba nabyo ukoresha ushobora guhitamo hasi, ushobora guhitamo sanditse ngo no I don't, ugahitamo usubizamo ngo I am not sure, ntabwo nabisobanukiwe neza, cyangwa se twihitiremo hano icyo dukana next twihute. Reka ngende mpitamo ne kusoma cyane ninda. Okay, hano baratubwira ngo, hano barakubaza niba ufite ikibazo cyo kutumva, ngo if you have hearing loss which best applies to you. So ufite ikibazo cyo kutumva, ufite ikibazo cyo kutumva byaba bikubangamira, niba ufite ikibazo cyo kutumva ushobora kwandika ngo I do not have hearing loss, ntacyo mfite numva, cyangwa se I mind hearing loss, ushobora guhitamo mbere kanda next. Okay, noneho nugera ngaho ukabona bakubajije gutya, hano barakubaza bati ese umusemuzi usemura ururimi rw'amahanga ashobora no gusemuza ukoresheje Google usacinga muri Google. Ushobora guhitamo wenda ngaho hagati ukanda next. Okay, hano bakubwira ngo which of the following best describe you. Hano barakubaza bati niki muri ibi bikurikira kigusobanura neza uwo uri we. Ushobora guhitamo handitse ngo I currently own similar business, cyangwa uhitamo wa kabiri. Okay, bitewe n'icyo uri cyo ukamitemo ahambere, ushobora guhitamo wa mbere cyangwa ugahitamo hanyuma. Which of the following the best describes your business. Ahanga baratubaza bati niki muri ibi bikurikira gisobanura business yawe icyo ari cyo. Ushobora guhitamo ni arts, entertainment, movies, street cyangwa sport, cyangwa se ugahitamo wa kabiri home service, wayikorera akazi ko gukorera mu rugo, serivisi, urugero plumbing, camping, cleaning services, cyangwa ugahitamo wa gatatu education, wigisha se ku kigo cyangwa se daycare, university, wigisha muri kaminuza, cyangwa se medical and nurse. Urahitamo bijyanye n'ikintu ukora, food learning, kugira ngo bajye babona aho basharinga ibintu byawe, abantu bari bo bazajya babisharingaho. Okay, ubwo rero ngewe kamitemo ahambere. Ushobora no kubona ikikora kitarimo ugahitamo hano handitse ngo others, cyangwa se ugahitamo hano gukora bya business ziri online. Ushobora guhitamo ahantu henshi hatandukanye. I work out of my home, ukaba wahitamo gukorera hanze. Nabyo ushobora kubihitamo my business is mobile, muri business yawe uri telefone ukoreraho. I visit customer and their location. I have physical store than customer can visit. Education, medical, sale and marketing, financial and banking, example account, fitmate. Ushobora kubona ibyo ukora nta birimo muno, ukahitamo others, cyangwa se n'ibyo ukora bitarimo ugahitamo ahangaha ukabyandikamo muri aka kazi. Ushobora kwandikamo ibyo ukora, ubonye nta birimo wenda ukandikamo wenda uti online, wenda wayikora ku bijyanye na online business, nikandikamo wenda n'urugero ngiye nkwaye online business.
online business. Noneho barakubaza nubona wabishoje urahita uzikanda hano handitse next. Nubona ari byo wanditse nabi ushaka gusubira kubireba urakanda hano handitse back, ariko reka dukomeze. Ugomba gukomeza mpaka ugeze 100%. Urabona ko hano tugeze kuri 66%. Tugomba gukomeza tukagera 100% rero. Noneho tugeze hano barakubaza bati does your business pay to advertise online? Ubucuruzi bwawe ese ubucuruzi bwawe barabwishura mu kwamamaza? Niba batabwishura mu kwamamaza urahitamo no, niba babwishura mu kwamamaza urashiramo yes. Niba uri kwamamaza barabwishura cyangwa nta nubwo kwamamaza cyangwa nta n'ibyo uzi ko unamamaza urahitamo I don't know. Ubwo rero twebwe ko duhitemo ninde no. Okay, noneho hano nditseho ngo what's your highest level of education. Aba bakubajije ngo ni urwego rwo hejuru wize. Amashuri makuru cyane wize na ya some high school, graded high school, some college. Urahitamo bitewe naho wagarukiye wowe. Urahitamo bitewe naho wagarukiye wiga. Hano barakubaza bati noneho igikurikiye, which of the following social media platform you use consumer content? Ngo ni izi mbuga nkoranyambaga ukoresha mu gukoresha ibiri muri muno kuri internet. Mbuga nkoranyambaga ukoresha ni izi. Ushobora guhitamo izo ukoresha, TikTok ukahitamo, YouTube niyo uyikoresha ukahitamo, Instagram, YouTube Shorts, hitamo izo ukoresha. Noneho nugira ahangaha barakubaza bati which of the following social media platform do you publish the content to? Ni izihe social media izihe mbuga nkoranyambaga ukoresha cyane uzishyira hanze cyane ugakoreraho ama content menshi cyane? Ushobora guhitamo zikoresha cyane, zidakoresha ukazihorera, izo ukoresha mu kanashyiraho ama content ahangaha nizo uhitamo. Noneho komeze hano baravuga ngo please select the online resources you use to stay up to date on the topics that interested you. Temo ibikoresho ukoresha cyane cyangwa bizajya basacingiraho bakakubona cyane. Ushobora guhitamo ibyo ikana next. Hano barakubaza bati which the following Google product and services do you use regularly? Barakubaza bati nibihe bikoresho byo muri Google, nibihe bintu nizihe product, nizihe program ukunda gukoresha za muri Google muri zikurikira. Ureba hano handitse ngo search explorer. Ukunda gukoresha Chrome nkunda kuyikoresha. Google News ukunda kuyikoresha cyangwa se ushaka ko bizajya binagaragara ibyo ukunda gukoresha cyane n'ubihitamo nako na YouTube channel yawe ko bazajya basearching bazajya bayibonaho cyane. Noneho uhite ureba handitse connect. Noneho izo guchatinga, izo kwandikiranaho tuzikoresha nize muri izi. Chat urayikoresha, Gmail, Google AdSense, mbese urazihitamo. Google Translate urayikoresha, Google Voice urayikoresha, Meet Message, Watch Play izo ukoresha noneho uri kureberaho ama video. Android TV uyigireberaho.
Google Play Store cyangwa se Move cyangwa TV, YouTube Kids bose nurangiza uhita ukanda next. Twagiye ukwigahiza dukomeze. Urengera bakuzaniye none ngo nibi mu bikoresho bya Google ukoresha cyane buri gihe. Google Map, Google Flight, Google Travel, Google Auto, stay organized. Ibyo muri stay organized calendar, work smart, drive, ushobora guhitamo ibi noneho wongera ugahitamo next. Which the following and which from the following products and services do you use? Cyane ibi nanone ukunda gukoresha byo muri Google muri ibi ushaka kuzajya unagaragaraho cyane, urahitamo Chromebook, Chromecast, uhitemo aho hose. Ibyo hisemo ni nabyo ukunda kugaragaraho cyane, aho ushobora kuba no kuba urimo kuyigendera bisanzwe kuri izo products za Google, ukaba uribonye cyangwa se abantu bari kwigendera bakaba barakubonye bakakurikirana video zawe. Other product services, izindi product, Google Play Store, Google Classroom, Google One, Google Wallet. Kanda next tukomeze. Which the following Google product and services do you use regularly? Nanone izo ukunda gukoresha zindi nanone Google AdSense, Google Analytics, Google AdSense. Okay, wenda wahitamo aho Google Ads, ushobora kubihitamo byose, nibyo byiza cyane. Hano barakubaza bati how would you describe that you are familiar with artificial intelligence cyangwa se or AI? Noneho barakubaza bati ni gute wamenye cyangwa se wamenyereye AI, ikoranabuhanga rya mudasobwa rya AI, artificial intelligence. Urahitamo hano, ushobora guhitamo ko utajya uyikoresha no family at all, ariko ushobora guhitamo ko uyikoresha. Hano which the following AI tools, technology we have, do you use it? Aho barakubaza bati ni ibihe mu bikoresho muri ibi ngibi wakoresheje bya AI. Ibyo wakoresha muri ibi ngibi bya AI ni ibi. Izi ni za AI ziranga ubona hano zose: Gemini, Bing Search, ChatGPT, Digital, Dairy, Luminary, Mango. Izi zose ni AI arizo wakoresheje urinizo uraselecting cyangwa se izo ukunda gukoresha. Ushobora guhitamo izo wakoresheje n'izo ukunda gukoresha. Ushobora no guhitamo aho nahisemo, ugomba guhitamo izo n'ubundi zikunda gukoreshwa cyane na muri Afurika, ugahitamo n'iyi. Noneho iyo ubona hano nta n'imwe ukunda gukoreshamo, ushobora guhitamo hano handitse ngo none of us above. Ubona ko nta n'imwe ukunda gukoresha, ushobora guhitamo kandi next komeze. Hano barakubaza bati in typical week which of the following types of computer do you use? Mu byumweru bisanzwe cyangwa mu bihe bisanzwe ukunda ni ubuhe bwoko bwa computer ukunda gukoresha? Desktop, laptop, Chromebook, iki? Niba na smartphone uhitamo wenda. Niba ari desktop uyikoresha nayo urahitamo, niba laptop uyikoresha uhitemo, smartphone niba uyikoresha uhitemo, ndetse kandi ibyo muresha smartwatch. No, ntabwo nyikoresha smartwatch.
izo minsi muri zo nkunda kubona nawe ukunda gukoresha cyane. Nawe ushobora gukomeza ukareba muri izi muri ubu bwoko bwa mashini ushobora kubukoresha. Niba na smartphone gusa ukoresha urabona ko nayo irimo hano smartphone. Usoza uhita ukanda hano handitse next ukomeze. Turakomeza mpaka tugeze ku 100. Hano barakubaza bati which of the following in a primary mobile phone, niyo telefone yawe ya mbere ya smartphone watunzeho. Hano urayihitamo cyangwa se uhitemo smartphone ukoresha cyane, muri ubu bwoko urebemo Apple, Samsung, Oppo, Vivo. Ndabona ngiye ntabwo nabonamo. Ubonye na ubwoko ukoresha butarimo hita ukanda hano ngo others. Wihite ukanda next ukomeze. Hano barakubaza bati which of the following types of device do you currently own and personally use. Ni ubuhe bwoko ukunda gukoresha kandi ugikoresha n'ubu, ugikoresha kugeza na n'ubu. Urahitamo hano rero smart TV or internet enabled. Urahitamo high definition television. Urahitamo bitewe n'iyo ukunda gukoresha. Smart TV ngiye ndimo guhitamo iyo nkunda gukoresha. Smart speaker. Ibyo misemo. Hano tugeze ngo how do you active your device. It is on the typical day. Hano barakubaza bati ni gute ukora gahunda zawe zisanzwe mu buzima bwawe bwa buri munsi. Automatically active when in the real living house. Ushobora guhitamo bitewe n'ibyo ukora mu buzima bwawe bwa buri munsi, ariko abenshi ushobora guhitamo mu ngendeyo nka gutya. Kandi next nusoza. Hano barakubaza bati which of the following tasks do you perform using Google Apps. Ni ibihe bikorwa ukora iyo uri gukoresha Google Maps. Ushobora kuba uhitamo create working direction, uhitamo n'aha share the post about business, as review, check traffic, check in location. Ko twihute cyane ndabona video imaze kuba ndende. Post first. Sorry, hano witishamo ibintu bine byonyine gusa. Ni bine byonyine gusa. Akunda kugikoresha cyane nibyo hitamo. Ntabwo wabihitamo byose ngo ubyemere. Ko twihute cyane video yamaze kuba ndende. Hano barakubaza bati igeze mu yerevu ukoresha Google Maps. Ushobora guhitamo ahangaha mbere. Hano barakubaza bati ni ubuhe bwoko bw'imodoka ukoresha, what type of vehicle do you drive, masked, frequent. Ubwoko bw'imodoka ukoresha gas powered. Ushobora guhitamo amara guhitamo hanyuma ugategereza birodinge. Nimara kurodinga urakanda hano handitse next. Nizere ko ubonye iyo ukuntu twagiye dusubiza ibintu byose ugomba kubikurikirana ukagenda ubisubiza gutya.
Guys, mwihanganire video murabona ko tugeze kuri 98% tukaba gusoza. Hano tubaza bati which the following person assistance technologies do you use? Hano ukaba kubaza ngo nubuhe buryo kukongereje cyangwa se ukunda gukoresha muri technology yawe kuri internet. Kuko assistance Siri, Alexa bahitamo ngenda gukoresha ubukambere abenshi nibo bakunda gukoresha. Kwahitemo n'aha ngaha kwanditseho ask. Niba nawe mukoresha bahitamo aho ngaho hasi. Which of the following smart device do you or your household own and use Google Assistant on? Nibihe mu bikoresho ukoresha mu Google Assistant muri ibi bikurikira? Kuhitemo kabahitamo aha kongera ugahitamo n'aha. Tukanda next. Okay guys, murabona ko dushoje kwiyandikisha. Hano batubwira ngo thank you for signing up. Murakoze kwiyandikisha. Nyuma y'iki murakoze kwiyandikisha neza kuri ubu nibwo mumaze kwiyandikisha neza kuri YouTube. Ubu nibwo mugiye kujya mugaragara cyane ku mbuga nkoranyambaga nyinshi zitandukanye. Nubwo YouTube channel yawe izajya mu bihano, uzajya ukora ibihano bakaguha icyo bita copyright school mu buryo bworoshye cyane. Uhite ukora copyright school ibihano uhita ubivamo. Umvikana neza ko niba ukurikiranye video kuva itangiye kugeza igeze ku musozo ugize aya mahirwe. Uramutse uzamuye ugascrolling uzamuye wahita ubona akameshage bita bakohereza bakubwira ko wakoze kwiyandikisha neza. Rwose ubigiye kujya urebwa cyane, ndetse ukurebwa cyane niko nawe subscribe biyongera. Akantu ko kantu kubwenge ntabwo abantu benshi batazi. Reka mubwire niba musha kuri channel yacu ya Aviva Pro. Reka ngutse ukanda subscribe kugira ngo tuzacikwa n'ibiganiro ndetse n'inyigisho nk'izi zidasanzwe. Ufungure n'inzogera kugira ngo uko dushizeho video uhita uyibona mu bambere. Uko nayobwiye aha ni kuri channel yitwa Aviva Pro. Ngiye kigutegurira nkaho nyikukijeho. Njye nitwa Sam Brown. Imana ibarinde.